Eric we kunesha umutwe. Sha nanjye je cyabete cyarambise twari kubona. Sha je kumwe na Kesi. Ngo wowe statue. Statue ese kandi. Ko nabonye Bettina sadashizo no munsi. Ko yaguhaye dinze nyine. Mina screenshot. Nakoze bebe kuri kumwe n'uno mujugunya inyoga mu kanwa. Nakoze iki none? Don't you ever call me babe again. Berthe uramba bazamana ndi wundi kukina kureka. Se baby, nakosara. Nakoze iki? Ubu nzimbe cyo tanambiye ako siri uri muraza umuka aho ngaho. Wowe ninde se? Yiyi, Barack Obama. Ni wowe Berthe. Nakubwiye ngo niwongere kunyita babe. Berthe nakubwiye ko ndashaka kunyita babe. Berthe, I love you so much even more than you think. Wewe bitekereza wakabaye ngira ukungira. Be ariko nanjye ndagukunda. Ah no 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 stop. Berthe, nabwo nigeze ntekereza ko kujya mu rukundo nawe tuzigera dushwana. Ariko nta yandi mahitamo wampaye. So ibi birahagije. Kandi wabona ari Berthe. I knew it. Nawe ndo watumera gutyo. He broke my heart again. Gahumbwira sheri byagenze gute? Nawe ushaka kubivugaho nona. Okay, nta kibazo ryamurambwira. Ashize kubyangwe ndije kukureba mana ese amashyira kubyangwe yako ari umuntu uje kundeba mana ahubwo ndugiye kuza kukureba oya ntawe mana nukaneza abantu
Wenda bizi nujya wiburisha. Ahubwo se bazane cyawe nanjye mana. Roger. Acho nakuzanira baba. Narembese. None se urambaza iki? Ahubwo se mana, kumbona witurije kandi wambwiye ko akatanye na Saranda. Niho sajya wamere nte mana. Umuntu akatanye na Sheriwe. Ase mana igihe mana nari nkubwira ko ntabiba birenze. Uraya ntiwumva. Nase yavuga ko utamukundaga. Niba namukundaga se. Bivuze ko nagiye ngomba gusara. Cyakeze nimba utamukundaga. Kwamukundaga wabaye tu. Oya mana erega baraza bakagenda umuntu aba yabiteguye. Kandi umuntu agiye atashaka nabandi. Nase bwa mukundaga je. Yego ariko ntago bivuze ko aramutse agiye ikikuba kitagicika. Hanyuma se. Ibyo tubireke mana ahubwo byawe ntitujya kubigura ryari. Nuse nge ndabigira gute koko byananiye. Oya iminsi ibiri yose nta namazi arakoza mu kanwa. Ni ukuri wagira ngo yapfushije. None si wowe wabyita break up. Ok, sare kankomeze ngerageze. No, no, baby. Nutabyuka rahe turaserera. Ok. Jiboresha rebo nko ngo ubimese maze nabuzima afite wabona cyo kimo kwasoma nacyo kibwije ese sara ubundi umutima wawe urumva ushaka iki kikise turi kuvuga kukise ngiye mba numva umwanya umwe nasubira kwa Bete ako natekereza ibyo yankoreye numva sinshaka no kureba ifoto ye. Okay, n'ubundi Berta urakubabaza wowe guma kuri icyo gituma udashaka no kureba ifoto ye bizarangira umwikoye mu Burundi. Sibyo? Sure. Yeah, sure. Narambiye kukubona umeze gutyo. Come here, come. I love you very, very much. I know. Nakubwira amasiri yo n'amazi yabo nta kibazo. Hoya reka nkubwire James. Ikibazo cyabayeho. Urabona ikibazo cyabayeho ni ukubera COVID-19. Cyabaye ariko ntabwo barabitugezaho ariko ndagira ngo nkubwize ukuri yuko rwose mu minsi mike y'ibibuga bafunguye bizacamo ahubwo reka musabaga serivisi reka reka uzanyongeremo n'ama smart TVs wabugize neza cyane.
Berthe, I love you so much and more than you think. Uwe witekereje ni wakabaye umurira ibyo wankunda. Now I'm just lying. Yahifunze. Keretse nimba utamukunda. Kuko mukunda wababaye. No se, no.